reka nkwifuriza amahoro y'Imana, dukomeje kubana ku Mvano TV. Tugushimira ko wakoze subscribe cyangwa ukaba utarayikorera gukunda ibiganiro tukugezaho. Tugarutse kukugezaho ubusobanuro bunyuranye ku nzozi zijyanye n'inzu. Nyuma yo kwibazwa n'umwe mu bakunzi bacu, tubajije tese ko na Rose mfite inzu nshyashya kandi nziza, bisobanuye iki? Imvano y'ibyakugirira akamaro, twakusanyije n'izindi nzozi zose bifitanye isano, kugira ngo n'uwa Rose ibigana aho ngaho tubakusanyirize mu nkuru imwe kandi tubahe igisubizo kibanyuze. Kurota inzu rero bishobora kubaho mu buryo bunyuranye, aho mu bijyanye n'imitekerereze no kuvuga psychology bavuga yuko iyo warose ibintu bijyanye n'inzu babivuga ko uri kwitekerezaho weho bwawe, cyangwa bikaba byagirana isano n'isura rusange abantu bagufiteho. Ku bijyanye n'ukwemera bwo, noneho turasobanura ko inzozi zijyanye n'inzu zigira ubusobanuro bitewe n'uko wenda iyo nzu yari imeze. Bagendera ku nkuru zo muri Bibiliya bakabasanisha, bakavuga yuko wenda ubusobanuro bw'izo nzozi mu bijyanye n'ukwemera zijyanye n'inzu wazisobanukirwa bitewe n'uko iyo nzu yari imeze, wenda ishaje, ari ntoya, isenyuka n'ibindi. Mu minsi imwe n'imwe yo rero kurota ibijyanye n'inzu, basobanura yuko iyo nzu ibisobanura weho, ibyo wayibonyeho rero ngo akaba ari biri ku buzima bwawe. Urugero, niba wabonye abantu batera amabuye ku nzu, wenda mu minsi imwe n'imwe babyisobanurira yuko wenda uzahura n'ibyago cyangwa n'abantu bakwendereza. Twebwe rero twifashishije imbuga zinyuranye dreambook.com, checkmydream.com hamwe n'izindi, tugukusanyiriza ubusobanuro bunyuranye ku nzozi zijyanye n'inzu. Ariko kandi batwibutsa yuko ari ibisanzwe, ushobora kubaho wenda waba uri waryamye nk'ejo ukibona uri mu nzu nziza, wenda wagiye nko gusura abantu, ngo aho ngaho ho ntuzabibonemo igishyashya, ubwo wenda birashoboka ko ari inzu y'ahantu uzajya wayakujemo mbere. Ariko ngo mu gihe bitari uko, usabwa kubyitondera kubera yuko byagira insobanuro zinyuranye bitewe. Ngo rero ubwa mbere, igihe wari wibereye mu rugo wenda nta hantu henshi wagiye ngo ube wabonye indi nzu ikurangaze, igihe wari uriho bisanzwe warangiza ukarota inzu utigeze uyibona, ushaka gusobanura yuko ushobora kugira ubutunzi cyangwa ubukungu butubutse mu minsi mike igiye kuza. Ubwo rero ngahangaha, igihe warose ubona inzu kandi ntaho wari wigeze uzibona nyinshi, usabwa gukora cyane kugira ngo ubutunzi bwawe buzakuzeho, kubera yuko yakujemo yuko ushobora kuzagira ubutunzi cyangwa ubukungu bwawe bukazamuka ku rugero runaka. Ahangaha rero batugira inama yo kudashyira amaboko mu mufuka cyangwa ngo turye ibyo dufite tubimare, kubera yuko twabirose wenda ubutunzi cyangwa ubukungu buzaza. Tugira inama ahubwo yo gukora cyane no gukoresha ibyo dufite kugira ngo ubutunzi buzaze nyine bufite aho buhereye. Ngo kurota uhurira n'undi muntu utari usanzwe uza ahantu mu nzu, bishaka gusobanura ko usabwa gushyira imbaraga mu mibanire yawe n'abandi, igihe kiba ari icyo ngicyo mbese muri rusange. Ni ukuvuga ngo muri iyo minsi umaze igihe usanganya mwigendaho, bityo igihe uzarota wahuye n'umuntu ahantu mu nzu kandi utari umuzi, ngo umubiri wawe cyangwa ubwonko bwawe wawe kwibutsa yuko igihe cyo gushyira imbaraga mu mibanire yawe n'abandi ari icyo ngicyo. Kurota inzu nziza kandi iteye amabengeza, uba wifitemo akantu ko kwifuza gutera imbere mu by'umwuka, mbese ngo muri rusange ufitemo agatima ko gukizwa cyangwa kugarukira Imana birenze uko wabikoraga. Ni ukuvuga ngo iyo waguye uba ukeneye kubyuka ugasubira mu mwuka neza, waba utaraguye ngo uba uri kwiyumvamo yuko ukeneye kongera ubwenge cyangwa ubumenyi mu bijyanye n'iyobokamana cyangwa kuyikunda kurushaho. Noneho kurota uhindura inzu, ni ukuvuga wari ufite iwamo karota wayivuyemo, ibyo bishaka gusobanura yuko ngo ufite ibintu byinshi bigushimisha. Ibi bizwi nka hobbies, ni ukuvuga ibintu umuntu akora kugira ngo yishimishe cyangwa akore ikiruhuko cye. Ni ukuvuga rero ngo iyo warose uhindura inzu, usobanura ko ufite ibintu byinshi bigushimisha ngo kandi binagufitiye akamaro muri rusange. Noneho kurota inzu yo mu bwana, ni ukuvuga imwe wakuriyemo ukiri mutoya, ushaka gusobanura guhinduka k'ubuzima. Mu rugero, ni nko kubona umukunzi wenda ubuzima wari urimo bugahinduka, kuba wabona akazi gashyashya se, kuba wasoza amashuri, ni ukuvuga ibi bizwi nka graduation n'ibindi. Muri rusange rero, izi mbuga twifashishije zigaragaza yuko inzozi zose zijyanye n'inzu ziba zishaka guhagararira isi muri rusange, ni ukuvuga ibidukikije, cyangwa igahagararira ibyo twiyumvamo cyangwa twitekerezaho twebwe ubwacu. Ni ukuvuga ngo igihe uzarota inzozi zijyanye n'inzu, ujye utekereza ko wenda zishaka gusobanurira ku bijyanye na sosiyete tubayemo, cyangwa bishaka gusobanurira
rimwe na rimwe ibikurimo cyangwa ukuri kwiyumva muri rusange muri weho bwawe imbere. Igihe uzarota rero ufite inzu yawe bwite, ubisobanura yuko uzakora kandi ibyo ukoze bikakugirira akamaro, mbese ubukungu bukiyongera. Igihe uzarota ubona inzira igushya, bivuga ko uzahura n'ibyago bigutunguye kandi bikomeye. Rimwe na rimwe kandi bishobora gusobanura yuko ikirere kizaguhindukana. Ni ukuvuga ngo ushobora wenda ko umaze igihe mu gihe cy'izuba warota nk'inzira irimo gushya, n'iyo minsi imvura ikagwa ku bwinshi mu gihe ukunda gukabya inzozi. Igihe rero warose ubona inzu isenyuka, bisobanura byo ingorane mu buzima nko kurwaza umuntu wawe wa hafi, ni ukuvuga umuvandimwe uwo mwashakanye cyangwa umwana wawe ngo akaba yaremba cyane. Igihe uzarota ubona inzira irimo gusenyuka rero ngo na hangaha biba bigana. Igihe uzarota ubona inzu y'undi muntu iri gusenyuka, byo ngo bishobora gusobanura yuko uzajya impaka n'undi muntu, rimwe na rimwe byanaba ngombwa mukaba mwatongana byanashoboka mukanarwana. Kuri utu utaho ugasanga ibintu byo mu nzu yawe biri kuri gahunda, byo bisobanura yuko wenda kunguka bikomeye mu bucuruzi bwawe, cyangwa uzabona akazi cyangwa ko wakoraga ngo kakaguteza imbere birenze ibisanzwe. Igihe uzarota rero utaho ugasanga ibintu byawe biri kuri gahunda mu nzu, ngo na hangaha biba bikuganisha. Kuri utu ugura inzu rero, byo bisobanura ko uzabona uwo mukundana kandi urukundo rukabaryohera, mbese ubuzima bwawe bugahinduka ukamera nk'uwageze muri paradizo ubikesha uwo mukundana. Noneho kurota wubaka inzu ngo ni ikimenyetso cy'uko uzagira amahirwe ku kazi kawe. Ni ukuvuga ngo iyo umuntu yarose ku izi nzozi twavugaga haruguru, icyo asabwa ni ugushyiramo imbaraga mu byo yakoraga, cyangwa se akaba yacunga neza umutungo afite kugira ngo awuteze imbere. Ntabwo bivuga ngo ubwo warose wenda kugira inzu kandi bisobanura kuba uzatera imbere mu kazi cyangwa uzagira ubukungu buteye imbere ngo bukoreshe cyane cyangwa ubusesagure nk'uko twabibabwiraga. Ubwo igihe uzajya ubirota ngo bigana kuriya, ujye ushyira kuraje n'imbaraga ku kazi kawe, bizaza kandi inzozi zawe uzazikabya. Kuri utu usukura inzu, nanone ni inzozi zigaragaza ikimenyetso cy'ibyishimo n'umunezero mu minsi yawe igiye kuza. Kuri utu ubona inzu isenyuka nk'uko twabivuze, bisobanura ibyago ku muryango wawe. Hamwe twavugaga nko kuba warwaza umuntu, umugore wawe cyangwa umwana wawe. Noneho kuri utu ubona inzu iri mu cyaro, bisobanura byo ngo kubaho witurije kandi nta bibazo by'ubukungu ufite. Ni ukuvuga ngo ushobora kurota inzu yo mu cyaro kandi uri mu mujyi, aho ngaho bisobanura yuko wenda kugira umutuzo kandi n'ubukungu bwawe bugakomeza guhagarara neza. Noneho kurota ibona intozi cyangwa utundi dusimba turi gutera inzu cyangwa tukayijyamo ku bwinshi, byo bishaka gusobanurira ibibazo cyangwa ibyago uzahura nabyo mu minsi iri imbere. Uvuga ngo igihe wabonye inzu iterwa n'udusimba cyangwa intozi nyinshi cyane, ngo uzitegure yuko ushobora guhura n'ibyago bikomeye uzanitwararike ku bantu muri kubana mu iyo minsi. Noneho ngo kurota ubona inzu ibereye aho, ni ukuvuga inzu nini idafite abantu bayibamo, ngo ni inzu zisobanura ikimenyetso cy'icyizere gike cyangwa kuzabona udufaranga duke ugereranije n'ayo wari usanzwe ubona. Ndakuvuga ngo igihe uzabona inzu ibereye aho, uzakomeze gushyira imbaraga mu gucunga neza ibyo utunze. Noneho kurota ugera mu nzu ishyushye cyane, ushaka gusobanura amarangamutima kurenze, ni ukuvuga asa nk'arenze urugero ugereranije n'uko wari usanzwe ubayeho. Wenda ngo uzajya mu rukundo rukagusaza, cyangwa uzabona ibindi bigushimisha kurenza uko bisanzwe. Ntuzarota winjira mu nzu ishyushye ngo ni icyo bivuga. Tugushimira dukomeje kubana ku Mvano TV, twari turi kukugezaho ibisobanuro by'inzozi zitandukanye zerekeranye n'inzu. Niba hari weho warose izi nzozi rero, cyangwa hari uzi wazirose, kumusangiza iyi nkuru kugira ngo amenye icyo bisobanuye, ni ibintu by'ingirakamaro kandi byadufasha kwiyungura ubumenyi. Niba utarakora subscribe, kanda kuri buto y'umutuku byanditseho, kurikiza akamenyetso kameze nk'inzogera karakurikiraho. Indi nkuru yose tuzakora ubutaha izakugeraho ku gihe. Niba nawe hari izindi nzozi wifuza ko twagusobanurira, wabicisha munsi y'inkuru mu mwanya wagenewe gucamo ibitekerezo ahazwi nka comment section, twazagusubiza twifashishije ubushakashatsi bwimbitse. Turagushimiye.